Twagiye tubona abana benshi bagenda baririmba, ariko nk'uko mubyumva, uyu ni umwana uri kuririmba, ni umwana waciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ni umwana uri gukundwa cyane bitewe n'uburyo aririmbamo. Nawe umwiyumviye, urumva injyana ye, urumva uburyo aririmba, ni ibintu bishobora gutuma urira, ugira amarangamutima ari hafi, bitewe n'ijwi rye, bitewe n'uburyo aririmbamo, ndetse kandi akaririmba yitonze. Nk'uko mwagiye mubona abantu batandukanye baturuka ahantu hagiye hatandukanye, by'umwihariko b'abana bakunze kuririmba, n'uyu ni umwana wakunzwe cyane bitewe n'uburyo ari kugenda aririmbamo. Twagiye twumva Mutagatifu, tugenda twumva n'abandi bagiye batandukanye, kandi igitangaje kurushaho uyu nguyu nawe ni uko ari uwo muri paruwasi ya Kanaba, nawe akaba ari umwana muto uzi kuririmba neza. Rero nawe ushobora kunyarukira kuri channel ukirebera ibyiza uyu mwana ari gukora, ukirebera ukuntu ari kugenda akurura amarangamutima ya benshi. Ni ukuri pe, umuntu ari kumwumva, akumva ijwi rye, akumva koko ni umwana ukurura amarangamutima cyane. Ni umwana uririmba, ukumva ku buryo aririmbamo ni ibintu bitangaje cyane, kandi n'igitangaje nawe akaba ari uwo muri paruwasi ya Kanaba. Urumva ko paruwasi ya Kanaba ni paruwasi nziza ifite impano zigiye zitandukanye, by'umwihariko z'abana batoya bagenda baririmba ndetse baririmba neza. Rero ndagushimira wowe dukomeza kubana, ukande subscribe, kandi niba ushaka kureba video yose y'uburyo aririmba, iyi channel irahari, wanyarukiraho, ni indirimbo iri gukundwa cyane, nawe wajyaho ukayireba, ukirebera ibyo byiza. Rero ukande subscribe kugira ngo tujye duhora tubana, kugira ngo hatazagira ikintu kigucika. Bye bye.